nibatuboneye mu mitima tuzagera mu ijuru. Umwe afite imiterere ye, undi akagira imiterere ye, ariko nubwo dufite imiterere itandukanye dusabwa kuba umwe. Reka twumve. Il soit un habite, un esprit, un caractère, mais non en personne. Babumwe mu migambi, babumwe mu ntekerezo, babumwe mu mico, ariko ntibabumwe mu miterere. Cyangwa se mu mpuhwe. Ubwo ni ukugira imigambi imwe, bakagira intekerezo zimwe, bakagira imico imwe, n'abaririmbyi basaga imwe, bakaba umwe mu migambi, bakaba umwe mu ntekerezo, bakaba umwe mu mico, ariko ntibaba umwe mu mpagarika. Tukujyana? Yego. C'est ainsi que Dieu et les Christes sont un. Uko niko Imana na Kristo babanye. Uko niko Imana na Kristo babanye. Babaye umwe mu migambi, baba umwe mu ntekerezo, baba umwe mu mico. Noneho impamvu ikwiriye kuba umwe se buri gihe. Igitabo cyitwa Ibihamya yari uruzingo n'uwa mbere page magana atatu mirongo icyenda na kane. Yari umuzingo wa mbere magana atatu mirongo icyenda na kane. Haranditse ati ku kagingo gaheruka k'ubumwe bw'abaririmbyi, haranditse ati Dieu voudrait que son peuple soit discipliné, il y va l'action et dans la façon de comprendre les choses et de juger. Alors, il s'est dit, il m'a mis à la caillou que vous pouvez vous dire, vous pouvez vous dire, n'utuntu tugera muri dutatu ndadusubiraga. Icya mbere ni ukuba ubwoko bwahuguwe cyangwa se bwigishijwe. Kabiri ni ukuba umwe mu mikorere. Gatatu ni ukuba umwe mu gusobanukirwa ibintu. Kane ni ukuba umwe mu kubyanzura. Bakangura kimwe. Muri iyo abantu batanzuye kimwe baba bari kubyina kubi. Iyo abantu batanzuye kimwe baba bari kubyina ukuri. Iyo babyinye ukubiri amacakubiri aba yuje. Niyo mpamvu muri iki gitabo cy'Ibihamya muzingo wa kabiri paje ya mirongo ya muzingo wa kabiri paje ya mirongo inani na karindwi kuri iyi ngingo y'ubumwe Ellen White arandika ati l'union fait la force, la division la faiblesse. Bujya gushyira hamwe bitera imbaraga ariko amacakubiri abyara intege. Gushyira hamwe bitera imbaraga amacakubiri akabyara. Quand ce qui croit à la vérité présente sont unis, il exerce une puissante influence. Il y a la vue d'apprendre au courant du monde. N'est-ce que les orateurs qui ont dit que tu as dit que Satan est compréhensible. Jamais il n'a été plus déterminé à rendre sans effet la vérité divine en jetant la vérité et la déception parmi les peuples de Dieu. Alors vous avez dit que Satan a visé les
iyo mpamvu yamaze gufata umwanzuro wo guhinduka ukuri kw'Imana imfabusa akoresheje gushyira mu bwoko bw'Imana gusharirana amacakubiri n'uto rutunganye ukuri mvajuru Satani yaguhinduye imfabusa akoresheje gushyira mu bwoko bw'Imana gusharirana n'amacakubiri abantu bakajya baririmbana ariko umwe ashaririye n'ikibazo nta mpamvu yo kugira ngo agusharirire cyangwa umusharirire Petro aravuga ati le monde est contre nous, ces églises sont contre nous, les lois du pays seront bientôt contre nous. La nécessité de serrer les coudes n'a jamais été pour les enfants des guerres aussi impérieuses qu'aujourd'hui. Par exemple, ici à Tourouania, à ma tour, le ministre à Tourouania, il a dit que c'est un peu de temps à Tourouania. Kwegeranya imbugu ntibyigeze bikenerwa ku bana b'Imana byihutirwa birenze uyu wo kwegeranya iki imbugu rose n'izingizi kwegeranya imbugu ntabwo ari ukwegeranya izi ntugu z'umubiri ahubwo ni uko hagati yawe na mugenzi wawe nta rusika mukiyumvanamo yewe hari n'uwagira ikibazo ikorari ikajya kumusurika muri yimbira yaba ari n'akarimo bakakamukore nta mategeko abihari twari igihe mubana muri korari akarwara akarwanya ukwezi kugashira ntuzi nimba ari ngo ni mwemezo ubwo se ijambo ry'Imana rikutubwira ngo udakunda ntazi Azima. Yohana ndumva igice cya cumi na kabiri n'igice gatatu na gatatu umurongo wa mirongo itatu na kane murakoze cyane Yohana cumi na gatatu umurongo wa mirongo itatu na kane haravuze ngo ndabaha itegeko rishya ngo mukundane kuko nanjye ndabakunda nibyo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye nibyo rero aha ngaha ntabwo turi buze kuhatinda igitabo cyitwa ibihamya by'itorero umuzingo wa mbere 396 naho bakomeje kuvuga ibirebana n'ubumwe haranditse ngo Dieu désire que son peuple soit uni et que cette unité se manifeste dans une même vision des choses, dans un même esprit et une même façon de juger. Imana ishaka yuko ubwoko bwayo bwakunga ubumwe kandi ubwo bumwe bukagaragarira mu kureba ibintu kimwe ndetse no kugira intekerezo zimwe ndetse no kwanzura kimwe sera ne pense pereke si l'église a le sentiment très net de la volonté de Dieu à son égard, il y aura gutongwa ari uko itorero ryiyumvisha neza umugambi Imana irifite ari uko itorero ryiyumvisha neza umuki yego muri iki gitabo rero cyitwa abakozi babwiriza ubutumwa naho mu paje na mirongo inani paje na mirongo inani paje ya mbere hariho iki gitabo cyitwa abakozi babwiriza ubutumwa hari aho bavuze ngo hari abantu ngo bameze ngo mu mikorere ya kubera kubura ubumwe ngo bameze nk'amapayashi
atatu neza wimwe iri gukururiganisha imbere indi kururiganisha inyuma bitewe n'uko babuze ubumwe burakenewe mu baririmbyi burakenewe mu itorero muri rusange kuko nituramuka tugize ubumwe ngo n'icyitegererezo tuzatanga kizaba gifite imbaraga kandi noneho twihuta kugira ngo tuzagane aho turi busoreze iki gitabo cy'ihamya ry'itorero mu mwaka wa kabiri tugasomamo ijambo rigufiya cyane bari gusobanura rya somo ryo mu Efeso paje 88 haranditse ngo quel lieu est l'amour existe parmi ses disciples tel fut le vœu que le Seigneur exprima à leur égard dans sa dernière prière avant la crucifixion. Alors vous savez, nous voulons que nous fondons vivons au bigishwa ba Kristo. Ibyo ni byo sezerano umukiza yasigiye abigishwa be igihe yabasengera guheruka atarama. Dusengesha asengera abigishwa be ubugenza bute. Ataragira ute. Ahabwira ati nimumwe. Ariko usanga ngo ubu ari kuvuga ngo ni uwa Pawulo undi akavuga ati ni uwa Kefa undi akavuga ati katisome andi ariho twihutira gusozereza mu gitabo cy'Abakorinto ubwo turi gusoza ni iya nyuma pe ni utugingo tu ubwo rero wanditse nabi ariko ubwo njye nagiye urwa mbere rw'Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 10 haranditse ati ariko bene data ndabingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kumwe kandi ngo kandi he kugira ibice biremwa muri mwe ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje umutima nina narisubira Rwambere rw'Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 10 ariko bene data ndabinkingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kumwe urumvikira niba twese turi abagoyi niba harimo abagoyi harimo n'abakiga ubwo bose bazavuga ikigo bose bazavuga igikigo none tuzavuga ku bari agaciro uko uyu mwuka duhumeka sendishehe utari kuvuga none turi kumva turi gusoza ndasubiramo ariko bene data ndabingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kumwe kandi he kugira ibice biremwa muri mwe ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje umutima nina kuko bene data nabwiwe ibyanyu n'abo twakiro we yuko habonetse intonganya muri mwe icyo mvuze ngiki nuko umuntu wese muri mwe avuga ati ngeweho ndi uwa Pawulo undi akavuga ati ariko ngeweho ndi uwa Apolo undi nawe ati ngeweho ndi uwa Kefa undi ati ngeweho ndi uwa Kirisito mbese Kirisito yagabanijwe n'ibice hano tubonye ibice bingahe bitatu bine uwa mbere avuze ngo ni uwane uwa kabiri avuze ngo ni uwane uwa gatatu avuze ngo ni uwane Kefa
Uwakana vuze ngo nuwani? Muraba ngaba umwiza nuwu. Nuwa Kristo. Uyu ni uhaje baya barimo bose. Niwe mubi. Umubi bwa burenze burarenze wa Kristo. I am going to go to the house. We abantu bose yarabapingaga abakozi ba Kristo bose yarabapingaga akabacamazi bakavuga ngo nta muntu wamuhagarara imbere ngo amwigishe ngo we yigishijwe na Kristo wowe ngo njyewe ngo rwose nta muntu n'umwe yemera bose mbese yari yarabaciye amazi yarabasuzuguye kuba ngo njyewe nigishijwe mu buryo bwahuranije na Kristo nta muntu n'umwe yemera kandi yazanaga ibice mu itorero ngo abakozi ba abagaragu ba Kristo akabasuzugura ugiye kubwiriza yumvise ntategera amatwi icyo cyigisho akavuga ati njyewe nigishijwe na Kristo n'ubundi niwe uzanyigisha ntabwo wanyigisha wowe njyewe ni uwa Kristo nicyo gitwararaga ngo niwe wari mubi hanyuma yarangiye mureke muri aya masaha rero imana igufasha duhe gusobanukirwa ziriya ngingo ukareba icya mbere ni ukumenya akamaro agaciro kabiri gutoza neza ijwi ukamenya ijwi ryawe niba ari baze niba ari aruto niba ari sope niba ari tenare iryo jwi ryawe ukarifata neza ukaryitoza noneho aka gatatu ni ukuba umuntu w'umunyagahunda muri kiriya gitabo kuri iki cya gahunda reka buriya nashonje ariko reka nsome hari ijambo na sida hari ijambo nasize tabisome mbere kuri sida ya paje ya 95 haranditse ngo niba tutabona akamaro k'imikorere ishize hamwe maze mu mikorere yacu tukaba abanyakajagari ibyigenge n'abanzi b'ingengamikorere abamarayika bakorera mu bufatanye bwuzuye no muri gahunda itunganye ntabwo bashobora kutuzanira insinzi batwitarura bababaye kuko nta burenganzira bahawe guha umugisha urudubi uburangare n'akajagari ngo batwitarura bagize notekereza kujya kurepeta mwishe gahunda mukajya kurepeta abamarayika babitarura ngo aba bantu b'abanyakajagari aba bantu bagira urudubi aba bantu b'indangazi ntabwo twari tugiye kubafasha twaba turi kubatera inkunga mu byo bakora ngo maze bakatwitarura bagenze bate hepfo haravuze ngo abakiriye gusigwa kuvuye mu ijuru mu mihati yabo yose bazaharanira gahunda icyo ni kimwe bazaharanira ikinyabupfura bazaharanira ubufatanye no gukorera mu bumwe ubwo nibwo abamarayika b'imana bashobora gukorana nabo ibi babyita kondisiyo ni icyangombwa usabwa kuzuza ni nk'uko bakubwira bati uri gushaka rese pase bati genda utuzanire irangamuntu yitwereka kuri umunyarwanda
ubwo hanye bivunzi ubwo najya ku najya kuzana ikarita y'imbunzi ngo ni mu mpere se passe y'abanyarwanda yakunze nawe w'umunyarwanda ntabwo wajya mu nkambi ngo ubabwire ngo baguhe ikarita y'imbunzi hari kondisiyo hari ibyangombwa usabwa kuzuza epfo baravuze bati iri jambo reka ndisubiremo abakiriye gusigwa kuvuye mu ijuru mu mihati yabo yose bazaharanira gahunda bazaharanira ikinyabupfura bazaharanira ubufatanye no gukorera mu bumwe ubwo ni bw'abamarayika b'imana bashobora gukorana nabo nyamara ikidashoboka kandi kitazigera kibaho ni uko izo ntumwa z'ijuru zicira akaruru utega abatubahiriza igihe akajagari no kutagira gahunda Imana idufashe muri aya masaha iduhe kuba abaririmbyi Imana yishimira gukoresha ariko bujuje ibisabwa icya mbere ni ukumenya agaciro k'indirimbo kabiri ni ugutoza ijwi gatatu ni ukutica gahunda kane ni ugukorera mu bumwe Imana ibigushoboze mu izina rya Yesu.